Murakaza neza mu rubanza. Abakozi nawe Imana iguhe umugisha tu, mwakoze kudutumira, turabakunda. Kiri ku mutima wanjye, ndabashima cyane. Ikindi kindi ku mutima ni uko ndanezerewe muri njyewe. Ibyo ni byiza, ariko icy'ingenzi mugomba kumenya ni uko uyu ari umunsi w'urubanza rw'ijuru. Sha, mfite ijuru tu 100%, nta nubwo njya nshidikanya kuri icyo kintu. Ibyo byashoboka, ariko niba hari umwe muri mwe utari bujye mu ijuru, ubwo arajya mu muriro. Yesu duhamagarira ko mwene so nakosa mugirire imbabazi. Ibyo byihorere. Amazina yanyu niba atagaragara mu gitabo cy'ubugingo, muraza guhanwa. Sha, banyita Rocky. Twa Junior Giti w'Imana. Mariko nawe Bugingo, musigeho mwibeshya, amazina yanyu turayazi. Oya, byo mva nkwereke, mu buzima busanzwe ntabwo ndi sérieux. Ariya ni amazina y'akazi, ni amazina y'akazi nyine tuba turi gutwika, ukumvisha abantu ko ariwe urenze mu kazi kawe. Ndashaka kumenya ikintu mwakoze cyatuma mubona ijuru. Curuza ibyishimo kuri make. Ngewe nkora agace gashoboka kuko mfite akazi kenshi. Byakoroheye ingamiya kwinjira mu zuru ry'urushinge kurusha uko mwakwinjira mu ijuru. Njye nakunze Imana, nkunda ibintu ikora, dufite n'umubano twifitaniye hagati yanjye nayo. Namwe ubwanyu nta ngingo mufite yabarengera. Umuhinzi mworozi, ndi umucuruzi. Nuko warakoze guhinga. Urubanza ruratangiye. Icyaha cya mbere mushinjwa ni uko mutagize igihe cyo gusenga mukiri ku isi. Buriya nta kintu na kimwe mu isi kiriho na kimwe kidafite ikibi n'icyiza. Na Bibiliya ubwayo twizera, wabishatse neza ukicara muri Bibiliya ukayisoma, yakuyobya. Icyaha mushinjwa muracyemera cyangwa? Njyewe ubundi mfite ukuntu niherera n'Imana tugasenga twenyine. Oya, aho ngana bishoboka ahubwo. Ndirimba muri korali y'ababyeyi. Biriya bintu nge mbyita ubusazi, ni ubusazi, ni ubumara, ni ubugoryi. Nibyo ubona Pasiteri Yongo yifashe avuga amagambo uyu munsi arimo kumugaruka. Yarivugiye ngo baduhenze ubwenge, ngo dukurikire agakiza, turasenga cyane tuva ku by'isi ngo dukurikire iby'ijuru, batwubaka na za Kibagabaga. Uyu yanga n'igihugu. Kuki utokora abandi utabanje kwitokora? Ni wowe uri gushinjwa nonaha. Mudufashe turi kubujije. Iki cyaha mwese kirabahamye. Nsengera kuri ADEPR hano ku Muhima. Urabona La Fraîcheur iri gutambika ujya mu cyaha, hafi ya ADEPR hari irimo n'inzira ijya mu mujyi, niho nteranira mu matera. Aha ni kwa so waje kubeshya. Kuva rero natangira guhitinga, nsigaye njya mu misa gake. Uraza kubiryozwa. Mwese kirabahamye. Ese ni iki cyabateye gusuzugura Imana? Nyisuzugura? Sinari nariyisezeranije iki ko nzayubaha se ninzana ku isi? Wapi. Nimba utari umugabo uri imbwa. Yesu we! Ese Imana ntiyabarengeye ikabakura kure? Aha aho twavuye n'aho tugeze ubu ngubu ni heza, biduha ishusho n'isura y'uko aho tugana naho ari heza cyane, ko ibyaje mugihe mfite experience yabyo. None mwe kuki nta mirimo myiza igaragara mwakoreye mu isi? Tureba inyungu rusange cyane cyane, ko twe tuba turi rusange nyine. Uzi ko ariko kuba ukora ibikorwa byiza cyangwa se ngiye nakora ibikorwa byiza bigeraho bikarambira abantu. Muri abapfapfa rwose. Ese murabona mwakicarana na Yosefu mu ijuru? Ese ngo man, abantu ba kera ngo bwari ubujiji, bwari ubwana bwiza, bwari ububwa, bwari ubumuntu, byari iki? Icyaha cya nyuma mushinjwa mwembi ni uburiganya, ubujura. Njyewe urw'igikundiro. You will move out of this house. Oya, ibyo bintu byo byabayeho. Nuko rero ujya mu muriro. Rimwe byabaye rimwe kumwe abantu muba murabana mugakosa agakosa gatonya. Byamaze. Yesu we! Jya mu muriro. Wowe utegereje iki? Ndi papa w'abana babiri, umukobwa n'umuhungu, ndetse ndi umugabo uri marié. None ibyo biradufasha iki? Mbabarira. Nawe jya mu muriro vuba. Jesus Christ of Nazareth. Sorry, oh, sorry, oh, but you.